Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka abagore babiri, Nyirankundwakaza na Nyirantabwa. Nyirankundwakaza abyara umwana w'umukobwa bamwita Nyabwangu. Nyirantabwa nawe abyara undi bamwita Nyabucurera. Abakobwa bamaze gukura, se abatuma kumuvomera amazi ku mugezi wa Nyanjitavuga. Abakobwa abasezeranya ibihembo azabaha. Nyabwangu amusezeranya kuzamubagira imfizi ye Rugaju. Nyabucurera amusezeranya kuzubakira nyina inzu nziza akamukura mu karuri. Bukeye abana baragenda baterura umusozi, bawugeze hagati, Nyabwangu araririmba ati: "Mbe dawe warambwiye uti ninterera Nzeri na Nzenga, nkamanuka Nzeri na Nzenga, uzampa icyo wansezeranije. Mama niwe uzakamirwa amagaju, niwe uzakamirwa imisengo." Barakomeza baragenda. Bageze imbere basangaho inkeri zeze. Nyabwangu arazica arazirya. Umukera urababwira uti: "Musanze ndi ku nzira nta wundi wandiye, none nimunsubiranye." Nyabucurera ati: "Mukeri w'abandi subirana tugende, sinjye nanjye." Uwo ni Nyabwangu. Nuko umukera urasubirana baragenda. Bagera aho umukecuru ahinga, Nyabwangu aramwakira, arahinga, arahamara. Arangije umukecuru aramubwira ati: "Mwa bakobwa mwe ko mumariye akarima, nzajya notera akazuba hehe? Nimunsubiranyiriza akarima mubone kugenda." Nyabucurera arongera ati: "Murima w'abandi subirana tugende, sinjye nanjye." Uwo ni Nyabwangu. Umurima urasubirana baragenda. Bagera ku wundi mukecuru witwa Mugumyabanga, arabacumbikira, arabagaburira, bararaho. Bukeye uwo mukecuru akorera abana uduseke, arababwira ati: "Mumenye ko turimo ibanga ry'Imana, ntimuzahirahire ngo mudupfundurire mu nzira, muzatugerane iwanyu tugipfundikiye. Ababyeyi banyu nibo bazamenya ikirimo." Baragenda. Bageze hirya, Nyabwangu aca ku byo umukecuru yababwiye ati: "Reka dupfundure turebe icyo twikoreye." Nyabucurera aranga. Nyabwangu arapfundura, asangamo ibikeri n'imitubu n'imiserebanya n'ibindi bitinditindi ntazi. Arumirwa, arabimena ati: "Wa mukecuru ni umurozi." Hanyuma abwira mugenzi we ati: "Pfundura urebe, nusanga nawe ari nk'ibi ufite ubimene." Nyabucurera arongera aramubwira ati: "Amatsiko yawe niyo azagukoraho." Ati: "Jyewe nzasohoza ubutumwa uko babidutegetse." Nuko bakomeza urugendo ngo bajye kubona, babona akabindi karagiye ihene gateretse mu nzira. Nyabwangu agakubita inkoni karahirima, kagera mu kabande, karongera karazamuka kabategera mu nzira, kabikaraga imbere kababuza gutambuka. Barakabaza bati: "Kutubuza gutambuka kandi ukaba ubona bwije, uragira ngo turaraha?" Akabindi kabarangira aho gatuye, kati: "Nimugende hariya hari urugo rukomeye, mucumbikeyo." Hari iwabo w'ako kabindi karimo umuntu ukavugiramo. Uwo muntu yitwaga Kabindi. Urwo rugo akarubanamo n'undi muntu wabaga mu nkingi. Kungamo kati: Nimugera ku irembo, muramutse igikingi cy'irembo cyo hepfo, icyo haruguru cyegereye igicaniro mukireke. Kati mugende, nimugera mu muryango muramutse inkomanizo zo hepfo, mutambuke mwicare mu kirambi. Nyabucurera akora uko akabindi kababwiye. Nyabwango aramutsa ibyo akabindi kamubujije. Aho kwicara mu kirambi ajya ku buriri bw'umushumba araryama. Nyabucurera we yiyicarira mu kirambi. Bwije bene urugo barabazimanira, babaha amahenehene. Nyabwango aranywa, babaha n'ibyo kurya, nanone Nyabwango abirya wenyine. Byose Nyabucurera arabyanga. Nuko Kabindi wa mushumba w'ihene abwira shebuja wa muntu wo mu nkingi nini, kandi yari umwana w'umwami, ati abashyitsi bariye mwami wo mu nkingi nini, abandi ntibariye mwami wo mu nkingi nini. Umwana w'umwami aramusubiza ati utariye umukamire Gitare na Sine, maze uzimanira abashyitsi. Kabindi Birima Nyir'ubutare. Nuko bamuha amata ya Gitare na Sine. Nyabucurera arakunda, aranywa, aranarya. Nyabwangu uko yakaryamye ku buriri bw'umushumba bwari mu muryango, araraho, ararana n'umushumba. Nyabucurera yanga kurarana nabo. Nuko uwo mushumba aramuhamagara ati abashyitsi baryamye mwami wo mu nkingi nini, abandi ntibaryamye mwami wo mu nkingi nini. Umwana w'umwami aramusubiza ati utaryamye umusasire umugoma wa Bihogo n'uwa Sine n'uwa Gitare, maze umworose impuzu umusasire mu kirambi aryame. Nijoro ya nkingi ivuga irasaduka, havamo umuhungu w'umusore, yari umwana w'umwami wari warahazimiriye. Nuko uwo musore araza yegera Nyabucurera bararyamana. Nuko aramurongora, barabana, baratinda, babyarana abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Hashize igihe Nyabwangu na Nyabucurera bibuka kujya gusura iwabo. Nyabucurera agenda aherekejwe n'abagaragu b'umugabo, bikoreye amayoga menshi, bashoreye n'ubushyo bw'inka. Nawe mwene se Nyabwangu aza aherekejwe n'umukumbi w'ihene ushorewe n'abungeri bazo. Bageze imuhira, Nyabucurera amurika amaturo azanye, apfundura na ka gaseke wa mukecuru Mugumyabanga yari yaramuhaye kagipfundikiye. Bagapfunduye kavamo inka n'ibindi bintu byiza by'ibwami. Nuko baramushima kuko yanze kumena ibanga, akaba aribagejejeho uko ryakabaye. Nuko ahinduka inkundwakazi, asimbura mukeba we mu nzu y'ikambere. Nyabwangu nawe atura ihene yazanye, hanyuma nawe apfundura ka gaseke yari yaranapfunduriye mu nzira kandi yarabibujijwe, asangamo ibikeri n'ibindi bitinditindi byinshi. Babibonye barumirwa, barabimena bati amatsiko yawe yagutoje kumena ibanga, dore ishyano yakoze. Nuko bamucumbikira mu nzu yo mu rugo. Amaherezo bamaze iminsi barataha, basanga abagabo babo. Nyabwangu akomeza kuba umuja wa mwene se Nyabucurera. Nguko uko abavandimwe bahindutse babigizwe n'imyifatire yabo. Umukobwa w'umutima yamugize nyirabuja wa mwene se. Aba umugore w'umwana w'umwami mwene se, nawe wa mukobwa w'igipfapfa ahinduka umugore w'umwungeri w'ihene.